itariki 7 ku isaha nyakubahwa perezida wa repubulika yagezagaho ubutumwa bwo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, umuntu umwe yarahagurutse avuga amagambo y'uruterasoni avuga ngo barimo kwibuka bibuka iki. Ntabwo nasubira muri ayo magambo. Kuri iyo tariki nanone 7 hari umuvandimwe wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, ndetse dufite n'amahirwe yuko ari na hano, ni umubyeyi wagerageje kwiyubaka, agerageza no guharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Yanga kuzimya igicaniro ku ivuko, arongera ahagarura igicaniro, ahashyira inka. Uwo munsi ku itariki 7 inka ze barazibye. Izo nka zakamirwaga abana b'abanyarwanda baturanye aho ngaho. Izo nka barazibye. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, bigaragara yuko dugifite urugendo rurerure mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Ikindi kibazo kikigaragara ni ikibazo cyo kuba hari abantu batarabona ababo ngo bashyingure mu cyubahiro. Nabyo bifitanye isano n'ingengabitekerezo ya jenoside, aho abantu baceceka, ahubwo nyuma y'igihe hakazaboneka imibiri mu gihe habaye ibikorwa byo gucukura imirwanyasuri cyangwa hakorwa ibikorwa remezo nk'imihanda. Urugero rufatika, ejo bundi ku itariki 13 mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri Kibirira, hari umubiri uzahashyingurwa wavuye mu murenge wa Bwira. No mu rwibutso rwa Nyange ku itariki 16 umunsi tuzibuka jenoside yakorewe abatutsi, nabwo tuzashyingura umubiri wavuye mu murenge wa Ndara. Abo bose bagiye baboneka igihe abantu babaga barimo gucukura imirwanyasuri. Aha rero nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, turasaba ko nyuma y'imyaka 32 duhora dusaba ko abazi aho abacu biciwe bahatubwira tukabashyingura mu cyubahiro, kuko gushyingura uwawe nabyo ni umuti w'ihungabana. Kuri uyu munsi nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, turabashimira by'umwihariko ko kubera ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, mwaje kudufata mu mugongo no kunamira abacu, kuko aha hantu mu 1993 uwari Perezida Habyarimana yahahagaze aje gushinyagurira impunzi z'abatutsi zari zahahungiye, basizwe iheruheru, bahekuwe kubera ubuyobozi bwe bubi. Akaza ngo aje kubahumuriza, kandi nk'umukuru w'igihugu yari afite ububasha ntayegayezwa bwo gukumira ubwo bwicanyi. Nk'uko abahanga bagaragaza ko utegura jenoside ategura n'uburyo bwo kwihakana. Mu kinyamakuru Le Flambeau, inkuru yanditswe n'umunyamakuru witwa Africa mu 1993, yagaragaje ko Habyarimana yari yarashyizeho umutwe wa Escadron de la Mort itegura iyicwa ry'abatutsi buhoro buhoro, we akazajya abagenda inyuma yohereza abajandarume n'abasirikare bo guhosha ubwicanyi no gutanga ituze. Ari nacyo yakoze icyo gihe mu rwego rwo kujijisha no gusibanganya ibimenyetso bya jenoside yari yarateguye. Ibyo bigakorwa buhoro buhoro kugera igihe abatutsi bazashira mu gihugu. Aha rero niho yabitangirije, dore ko yari afite n'inyoboramugambi y'igitabo cyitwa Mein Kampf cyasanzwe iwe, kandi icyo gitabo kifashishijwe n'abanazi bateguye banakora jenoside yakorewe abayahudi. Kado yahaye ababyeyi bacu ni amasafuriya n'ibiringiti bya rufuku, ntacyo kurya anabasigiye, n'imiti yabemereye yaraje ihita ijya muri farumasi y'umuyobozi wa Sederi wari hano. Ubundi amaze kugenda asiga barindishije abasirikare n'abajandarume bo kuzabarimbura nk'uko babikoze hano. Aha nkaba mboneraho no kubwira urubyiruko ko Habyarimana yakoze jenoside. Abajya bababwira ko atayikoze kuko jenoside yabaye yarapfuye, sibyo, kuko yatwiciye ababyeyi n'abavandimwe. Urugero rufatika ni hano. Jenoside rero hano ntabwo yatangiye mu 1994, yatangiye imbere yaho. Kuba muri hano uyu munsi nyakubahwa Minisitiri w'Intebe muduhumuriza, ibi bitubera inkomezi, bikanagaragaza ubudasa bw'ubuyobozi bwiza dufite burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, kandi mu mudushimirire cyane ko abanyengororero by'umwihariko abacitse ku icumu
tumushimiye by'umwihariko ko we ku isonga n'inkotanyi yarayoboye ahagarika jenoside yakorerwaga abatutsi. Igihango dufitanye nabo tutazagitatira, tuzakomeza kugira uruhare mu kubaka igihugu mu cyerekezo cyiza aduha. By'umwihariko umuryango Ibuka urashimira guverinoma y'u Rwanda uburyo yabaye hafi abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi muri uru rugendo rw'imyaka 32, kandi bakaba bakibari hafi mu buzima bwa buri munsi binyuze mu nkunga ya leta ibagenera, haba mu kubavuza, mu burezi, mu kubashakira amacumbi n'ibindi. Turashimira kandi n'akarere ka Ngororero ko ubushize twibuka ku nshuro ya 31 twari twabagejejeho ikibazo cy'urwibutso rwa Kibirira rukeneye kubakwa byihutirwa. Amakuru dufite uyu munsi akaba atubwira ko habonetse igice cy'ingengo y'imari yo kubaka imva, ariko hakaba hakenewe n'indi ngengo y'imari yo kubaka ibice bindi by'urwibutso. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, tubonereho no kubagaragariza icyifuzo cyo kudufasha kubona ingengo y'imari yo kubaka inzibutso zizasigara ku rwego rw'akarere, yaba uru rwa Ngororero n'urwa Kesho, kuko urebye ntabwo ziri kuri standard y'inzibutso zibumbye amateka y'ibyabaye muri aka karere. Ahenshi ni imva gusa, nazo hamwe zuzuye nta ku rwibutso rwa Ngororero na Kesho. Ndashimira kandi abarokotse jenoside uburyo bakomeje gutwaza, nkaba nsaba ababegereye kubaba hafi ntibigunge, ahubwo bakabafata mu mugongo muri iki gihe kiba kitoroshye cyo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Mukomere, twibuke kwiyubaka.